aborozi b'inka mu nzuri za Gishwati mu murenge wa Muringa muri Nyabihu barashima kumukamo wiyongereye n'igiciro kikaba ari kiza. Hejuru y'ibyo banejejwe nuko batakivunwa no kugeza amata aho atunganyirizwa ku ruganda, kuko Mukamira iza kuyifatira ku ikusanyirizo riri hafi y'ibikuyu aba borozi bororamo inka zabo. Fredy Rutera na Nshimiyimana Jean Marie Vianney mu nkuru irambuye. Mu nzuri za Gishwati muri Muringa, aborozi b'inka dusanze bari gukama barishimira umusaruro wiyongereye. Ikirere cyababereye cyiza kandi banejejwe n'igiciro uko gihagaze. Kuboneka kose muri iki gihe kuko imvura yaraguye, ahasigaye ubwatsi buramera, umukamo rero uri kwiyongera. Umukamo iyo tuvanga umukamo urahari, dushingira ko dusanga tubona mu gihe cy'impeshyi. Mu gihe cyashize litiro umworozi bamuhaga ku 130, none buno Mukamira yaratwegereye dayari, yaratwegereye buno litiro ni 280. Iyo bahumuje barayabanjura bitarenze saa yine za mu gitondo, akaba yagejejwe ku ikusanyirizo rya Nyirabihururu ahapimwe ubuziranenge, ubundi imodoka za Mukamira zikayajyana ku ruganda aho atunganyirizwa. Umucungamutungo w'iri kusanyirizo rwa Jongetoneste avuga ko aho igiciro cy'amata kizamutse, litiro y'amata ikagura amafaranga 300, akanyamuneza ni kose ku borozi kandi ntayo bakigurisha kuri magendo. Amata yazamukiye, hari kiyongereye kuko twakiraga nk'ama litiro igihumbi, ariko tugeza ku 500, urumva rero ko hari kiyongereye kandi bitangiye vubwo nibigaragara yuko nubundi bizakomeza kwiyongera. Nubwo imodoka za Mukamira dayari ziza gutwara amata ntizigera neza aho ikusanyirizo riri bitewe n'imihanda ikirimo gukorwa, ariyo mpamvu uyu mucungamutungo asaba aborozi kumva neza hashingiwe ku bwumvikane bagiranye ikiguzi gito cy'ubwikorezi bakata. Usibye ko hano n'ubundi dushyiraho transport kugira ngo itware amata yageze ahantu dukonjeshereza hara kurigira amata, ni koperative iri hano ku Gakamba, ubwo rero hakavamo 10 yo kuyaterereza, ubwo aracyari mwe ngameze n'ubundi kuko tuyabanza kuyaterereza kugira ngo tutakongereshereza no kukusanyirizwa. Ku kibazo cy'imihanda, umuyobozi w'akarere ka Nyabihu wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Habana Bakize Jean Claude avuga ko iri gukorwa bitarenze uyu mwaka izaba yarangiye. Binashingiye ku miterere y'aka karere, kubera ko ni akarere k'imisozi miremire, ni akarere gahura n'imvura nyinshi, ku buryo n'ibikorwa nabyo mu gitondo ushobora kubona byagize ikibazo kubera imvura iba yaguye. Ariko hamwe n'ubufatanye bw'abakora imihanda natwe, imikoranire hagati yo gukurikirana bigatanga icyizere, ku buryo twizeye yuko muri uyu mwaka wa 2023 iriya mihanda igomba kuba yuzuye burundu. Kuvaho imihanda yo mu bikuyu bya Gishwati ku gice cya Nyabihu itangiye gukorerwa, byatumye umukamo w'amata wiyongera, byorohereza uruganda rwa Mukamira. Ingano y'amata rwakiraga irazamuka igera kuri litiro hagati y'ibihumbi 30 n'ibihumbi 40 ku munsi, ivuye kuri litiro ibihumbi 20 bakiraga ku munsi. Fredy Rutirana mu Gishwati mu karere ka Nyabihu.